Igihugu cyitwa Bewura. Ndota abo bagenzi barangije igihugu kiroga, bageze mu gihugu cyitwa Bewura, bisobanurwa ngo uwashyingiwe. Icyo gihugu kirimo ikirere cyiza cyane kinezeza ugihumeka. Inzira yabo yakinyuragamo, bamara iminsi baharuhukiye, bumvaga inyoni zijwigira iteka, bakabona iminsi yose uburabyo burabya, bakumva inuma ziguguza. Muri icyo gihugu izuba riva ku manywa na nijoro. Abakigezemo baba barenze igikombe cy'igicucu cy'urupfu, kandi cya gihanda bwihebe ntikibasha kuhagera. Ndetse abo bagenzi bahageze ntibabashaga no kureba igihome cyacyo cy'ishidikanyamana, kandi bari bageze aho bitegeye ururembo bajyagamo, ndetse bahahurira na bamwe bo muri urwo rurembo, kuko abarabagirana bamenyereye kugendagenda muri icyo gihugu, kuko gifatanye n'icyo mu ijuru. Bagenda muri icyo gihugu banezerewe umunezero mwinshi uruta uwo bari bafite bakiri mu bihugu bitari bugufi bw'ubwami bajyagamo. Bageze bugufi bwa rwa rurembo, barushaho kurureba neza. Rwubakishijwe imarigarita n'amabuye y'igiciro cyinshi, kandi mu nzira zo muri rwo hasigirijwe izahabu nziza. Ni uko ubwiza bwarwo bufatanije n'izuba rirurasiyemo bituma Mukristo arwazwa n'ubwuzu. Na Byiringiro nawe ni uko. Bamara iminsi barwaye batyo, bifuza cyane kugera mu ijuru, bati: "Nimubona umukunzi wanjye, mumubwire yuko urukundo rwansabye." Maze basubijwemo intege ho hato, bihanganira iyo ndwara, bakomeza urugendo, barushaho kugera bugufi bwa rwa rurembo. Babona udushyamba tw'ibiti byera imbuto ziribwa, n'inzabibu, n'imirima y'uburabyo, kandi amarembo y'utwo dushyamba n'izo nzabibu yari iruhande rw'inzira yabo. Babyegereye, basanga umuhinzi wabyo ahagaze mu nzira. Baramubaza bati: "Izi nzabibu nziza n'utu dushyamba twiza ni ibyande?" Arabasubiza ati: "Ni iby'umwami. Yabitereye hano kugira ngo bimunezeze kandi biruhure n'abagenzi." Abajyana muri izo nzabibu, abategeka gusoroma kugira ngo barye ku mbuto nziza zaho. Abereka inzira z'umwami n'amazu ye akunda kwirirwamo. Barahirirwa, baraharara. Bakangutse, bitegura kuzamuka ngo bajye muri rwa rurembo. Nk'uko navuze, rufite ubwiza burabagirana cyane, kuko rwubakishijwe izahabu nziza. Izuba rirasiye muri izo nzabibu ryatumye batabasha kurureba ubwarwo mu maso habo hadatwikiriwe, ahubwo barurebeshaga indorerwamo zibigenewe. Maze bakigenda, bahura n'abantu babiri bambaye imyenda irabagirana nk'izahabu, kandi mu maso habo harabagirana nk'izuba. Abo bantu bababaza aho baturutse, barabasubiza. Maze bababaza aho baraye, bababaza n'imiruho n'amakuba babonye mu nzira hamwe n'ibyiza byabafashije, barabibasubiza. Nuko barababwira bati: "Haracyari ibintu bibiri biruhije, mukabona gusohora muri rwa rurembo." Mukristo na mugenzi we babasaba kujyana nabo, barabemerera, ariko barababwira bati: "Mukwiriye kuhagezwa no kwizera kwanyu." Bose barajyana, bagera aho bitegeye irembo ry'urwo rurembo.